transfer mu Rwanda zikomeje gukorwa, mu gihe ikipe ya APR ku munsi w'ejo yasinyishije umutoza amasezerano y'imyaka itatu, Rayon Sports igasinyisha kapiteni wa Gorilla Emmanuel imyaka ibiri. Muri kino gitondo umukinnyi Richard wakinaga ikipe ya Muhazi akaba amaze gushyira umukono ku masezerano y'imyaka ibiri mu ikipe ya Rayon Sports. Tubuke ko Richard yagaragaye mu mukino wahuje ikipe ya APR FC, aho bakinaga uburyo bwo gutaha Stade Amahoro ubwo ikipe ya APR FC yakinaga na Rayon Sports ikanganya na Rayon Sports ubusa ku busa. Dutegereze abandi bakinnyi bagiye bagaragara muri uwo mukino, barimo Niyonzima Olivier Sef wakinnye muri uwo mukino, kugeza ubu ngubu ntabwo yari yasinya. Hari n'abandi bakinnyi benshi bagiye bavugwa, harimo Papley Rukundo ukinira ikipe y'Amagaju, nawe biteganyijwe ko agomba gushyira umukono ku masezerano y'imyaka ibiri mu ikipe ya Rayon Sports. Staff sha yabona yuzuye, nawe washobora kubona umuntu ubona uko sankeshi umutoza mukuru azana ba staff bazamufasha. Si abandi rero aba navuga bo basa nk'aho bahindura ku murongo wiwe, si nawe ari shefu w'ibyo biganiro byose. Intego ni ugukora umupira tukagera kuri hashoboka, tukagera no kuri hashoboka, tukaba ari ikipe ijyana, ikipe yubashwe yaho muri regiyo naho muri Afurika. Inzira zose tunyuramo zose zo kubaka ikipe niyo tuba tugamije, kuba turi ikipe yongeye kubahwa, yongeye kumenyekana, nicyo ahanini tuba tugamije n'andi makipe yose. Tumaze imyaka turi ko turaha abatoza umwaka umwe, twabonye ko byaba byiza tumuhaye igihe kirekire akaba pati ya timu, akamenya yuko afite akazi ko kubaka, afite akazi ko kubaka aho azabona dufite ibirango muri uyu mwaka. Umwaka utaha azakomeza nawe ashyiraho ingufu ziwe, ku buryo twizera yuko umwaka wa kabiri, umwaka wa gatatu afite aho yaba ageze. Uyu rero ubuyobozi rero bwamufasha mu kubaka ibyo bayifuza kumufasha, nicyo rero ahanini twagambiriye kumuha igihe kirekire, nawe akumva ko ari part of the team, akwiye kurwana n'ukuntu aguma muri ekipe no guperiforoma byamufasha kubaka ekipe, kuko ekipe ntabwo yubaka umwaka umwe. Abandi bazanye bari mu zihe poste? Afite asisitant babiri, umwe ni asisitant ye muri tekinike, ubundi akagira na tiyeri akaba asisitant wa kabiri. Kumuhitamo hari byinshi, hari egisipiriyense tumubonamo mu myaka nk'iyi ibiri itatu aho ari, hari byinshi twakunze muri takitike ziwe kutajya tumureba, hari no kujya kure ko abana n'abantu, ibintu byose twajya tubyigaho. Umunyarwanda afite inzira agiye anyuramo yose, twumvaga hamwe na sitafu afite egisipiriyense bafite zitandukanye, ko yaba ari umwe mu batoza twakwifuza muri iyi si y'abatoza benshi bari basabye bifuza kuba baza gukorana natwe. Ndumva rero nawe twavuga twajenerarize ngo buri mwaka turirukana deni twanguranye nawe igihe kirekire, bigeraho yumva ko yatandukana n'ikipe. Ntabwo ibintu kubana nabo, kubana n'abatoza, gukorana nabo, harimo byinshi. Ntabwo umuntu aba agamije kwirukana umutoza ngo yaba unbeaten. Yes, aba yabaye unbeaten, ariko hari byinshi muri kontra zabo, haba harimo byinshi cyane tubasha kuganira aha, ariko kuri we hari ibyari bisobanutse, harimo peace cup, harimo super cup. Nta murenganya cyane ngewe, kubera yuko yakinnye amaze ibyumweru bibiri, ndumva ari super cup, peace cup, amapinduzi ntabwo zari zirimo, ziriya ntabwo zarimo, n'intwari zose ntabwo zari zirimo. Champions League yari intego yoyirayo, ibyo nibyo iyo porosantaje usanga muri iyo bikombe agomba guharanira byose yaratwaye mu kintu. Urumva ko nimba ari ibikombe bigera kuri bine, urumva ko ashobora kuba afite 25%. Reka tugize duhe shampiyona amanota menshi ashoboka, urabona ko ashobora kuba arahize hafi 50% ya performance twamushakagaho. Jeanne ni buriya yasabye, mumukurikira mukorana n'imyaka yiwe,
urabona agikeneye igihe kirekire cyo gukina. So Marina yemwe yari yamuzitiye turamubatiza, twabonaga twamubuza kumuha igihe agakomeza akabona aho kurira nk'uko ritararenga n'ubu twamuzana kuko ni uwacu. Kuri Shaibu arahari ntabwo turangizanye nawe, abamwifuje nk'uko mwabyanditse kuko ni umuyobozi yandika ngo murakoze imyitozo ya nyuma ari ukwambere azayikora nahira n'indege kare, ariko ni nk'uko atanayikora kubera twarangizanye nawe yagenda. Abakinnyi twaganiriye ni benshi, gari twaraganiriye nko mu gatsi hari ibyo twumvikanye muri ibyo biganiro byose twageze. Ndabona arabaye mu gatsi wa Gorilla, nta kindi twabivugaho. Gorilla gateye iyo ibintu biri muri negosiyasiyo birango rimwe umuntu atarashyiraho rukaratasi biba bigoye cyane, ntabwo signature kuri kontra. Twifuje abakinnyi beza pe, turanavugana nabo baranahari pe, dufite icyizere ko tuzabona abakinnyi beza, abataka beza turabifiteho icyizere cyane rwose. Gusa challenge ziri ku isoko ni competition iriho, aho mubona twebwe umuntu uba yifuza abagera kuri bangahe, hari abandi bamaze igihe babikora basigaye bifuza abantu babiri gushora amafaranga menshi, rero kuri bo biraborohera. Hari natwe aho turiko turagana bizadipendi hari abo nsabona ku isoko ariko turifuza abagera nko kuri batanu nibo twifuza kuba twabona. Nakubwiye ko ni negosiyasiyo, natwe turifuza ko bakabaye bahagera vuba hashoboka kuko urumva ko imyitozo ejo batangiye umutoza mushya, umeyobishi yuko gurupe iba iri hamwe yose ku buryo bidushobokeye muri ku cyumweru gitaha dushobora gutangira kubona bamwe muri bo. Hari amacalenje, hari amakompetisiyo, hari amacalenje hari y'amajezi olympike, ariko turifuza ko baza vuba bishoboka kuko urumva ko precision y'ibyumweru umunani kuzana umukinnyi akaza mu byumweru bitatu bya nyuma bine, usanga ya gurupe hari ikintu kiba kibuzemo. Sinzi ngo n'ubushize iyo numva arabigusubije, ariko icyo nemera ni uko premier division ntabwo ari development, nemera ko premier division atari development. Dukeneye competition, dukeneye amakipe akomeye, dukeneye ibyo bicalenjinga abanyarwanda kuko urabona sapamu naje na jirime nta mwicaje, ariko adahari ashobora kwirara. So iyo competition rero nabyifuza ko habaho competition, habaho gucalenjingana. So ariko tunaporoteje of course, iyo usaba umubare usaba ukavuga ati ibiro byose nanjye ni umubare w'abanyarwanda ko bafite, cyane cyane ko nuko n'abo bakinnyi igihugu ni igihugu nubwo wagira effective abantu taranti reka dufate ko abanyamahanga muri taranti babaye duze ufite guhita abanyarwanda 18 ubona urugero impungenge rero abantu bagira natwe tuba tuzifite, ariko twifuza competition ntabwo utakwifuza ko ibintu bibaho pen kuko kuda afrike ntabwo tuzarinya na nationalite tuzarinya romeyero, kandi umwaka muzima wa shampiyona utegura kuda afrike, ntabwo rero bibaye open.